Yes, igubwa neza cyane ho komeje gukurikira Shalom tunizera ko umeze neza cyane ahantu uri hajya hatandukanye nibyigishiho cyane kuba utwereka ko udushyigikira ndetse unanadukurikira mu buryo bugiye butandukanye ukora subscribe share ndetse na comment aho tugenda tubazanira amakuru menshi ajya hatandukanye kakanya ushobora kwibaza ngo Shalom tuzana iki muri aka kanya nakubwira ko aka kanya tubazaniye breaking news shobora kwibaza ati iyo makuru ashyushye breaking news iravuga iki iteye gute ari kuva uburyo gahunda zimeze cyo ngusaba no gukora subscribe yes sho kwibaza ngo bimeze bite amakuru ratugeza aka kanya nuko president wa Rayon sport retired Jean Fidèle Uwayezu amaze kwegora shora kwibaza tse ibi ni ibiki bigenze bite ese niki kiteye kwegora kuyu mu president wa Rayon sport retired Jean Fidèle Uwayezu nibyo ngira ngo nkubwire rero bigwe mu makuru ajya aramboye yes ku munsi wejo nkuko byagiye bitangazwa abakinnyi ku munsi wejo ubwo hari kwa kana abakinnyi banze kujya gukora imyitozo hariya munzovi kabisa kuri stade Rayon Sport ikoreraho imyitozo abakinnyi bari vumbuye baravuga bati reka ntago twakora imyitozo bitewe n'imishahara ndetse n'amadeni ikipe Rayon Sport idufite birimo biravugwa ko ikipe ya Rayon Sport imaze hafi ukwezi kumwe n'igice ifitiye abakinnyi bayo birarane by'ukwezi kumwe n'igice mu by'ukuri batarabishyura bikaba binana vugwa ko n'ama prime yabo yose murabizi ko bamaze bamaze journée chateau batsinda ariko bikaba bivugwa ko amafaranga batari bayabona na gatoya ya prime zabo rero makuru akaba yaje kumenyekana ko president wa Rayon Sport Jean Fidèle Uwayezu yeguriye mu nzove imbere y'abakinnyi ndetse n'imbere ya staff avuga ko atazongera kuyobora ikipe Rayon Sport aho byagiye bivugwa ko yababwiye ko ikipe Rayon Sport mu by'ukuri imaze kumunanira avuga ati no bintu ntago ngiye nasahora mbyihanganira ariko ubu tukaba tugitohoza neza tumenye amakuru y'uburyo gahunda zimeze amakuru menshi tuza kugenda tumenya rero turaza kuza kuyababwira ariko nkabona kubwira ko kuwa gatandatu ku munsi wejo kabisa ikipe Rayon Sport ifitanye umukino ukomeye cyane n'ikipe ya Police ikipe ya Police ikaba ariyo izabakira mu by'ukuri ibintu bitoroshye n'akana gatoya rero ikipe Rayon Sport rero aka kanya ikaba iri kuganiriza abakinnyi bayo kugira ngo babakonvenke babumvishe ko mu by'ukuri bakihangana umukino wejo bakazawukina nubwo amafaranga yabo ataraboneka nge rero nitwa Shalom iracyari Shalom 2 nakubwira ngo rero komeza ukurikire Shalom 2 kugira ngo ujye ubasha kumenya ndetse no kubona amakuru menshi kandi meza agezweho tugenda tukugeza ugenitwa Shalom we komeza ukurikire Shalom 2 amahoro y'Imana Shalom Shalom.